Iyo urebye muzika yo mu Rwanda ubona igenda yaguka ku buryo bushimishije uko bwije n'uko bukeye ndetse kandi uko muzika yo mu Rwanda yaguka ni nako abahanzi nyarwanda baharanira gukora umuziki ukompeta ku rwego mpuzamahanga. Mu myaka yagiye ishira abahanzi nyarwanda bashakaga gukora indirimbo zifite amashusho meza, abenshi wasangaga bajya mu bihugu by'abaturanyi gukorerayo amashusho ndetse kandi yaba hari ushaka gukora indirimbo ifite sound nziza bakaba barazamukaga mu bihugu by'abaturanyi nko mu Bugande gushakayo aba producer b'abahanga kugira ngo bakore ibihangano biryoshye. Gusa kuri ubu siko bimeze, kuko mu Rwanda kuri ubu natwe dufite aba producer bashakishwa n'abahanzi bo mu bihugu by'abaturanyi. Nkano navuga producer Element ukunzwe cyane muri iyi minsi ndetse na producer Bob Pro uherutse gutangaza ko hari indirimbo za South Soul yagiye akora kandi nyinshi. Ku ruhande rw'amashusho navuga na Meddy Saleh uheruka gukora amashusho y'indirimbo I Don't Care ya Meddy ndetse na Rayvan hamwe na LJ The DJ. Ibi mvuze kandi si byo byonyine gusa bishobora kuduha icyizere cy'uko muzika nyarwanda mu minsi iri imbere ishobora kuba irwangana ku rwego mpuzamahanga, u Rwanda rukaba rwaba igihugu cya mbere muri muzika muri East Africa. Kuko ibi mvuze ni bike cyane kandi nizeye ko uri gukurikirana iki kiganiro nawe hari uko ubibona. None se koko wari gukurikirana iki kiganiro ubibona ute? Iyo urebye neza ubona ibya muzika nyarwanda bitarafashe indi ntera. Yego, kuri njye nibyo hafi 99 n'ibice 9 ku ijana, kuko nk'iyo urebye ibihangano by'abahanzi nyarwanda bigezweho muri iyi minsi biri ku rwego rwo hejuru pe. Ikindi kandi gishimishije kurushaho, indirimbo z'inyarwanda ziri gukundwa cyane imbere mu gihugu cyacu kurusha uko mbere wumvaga hafi u Rwanda rwose twikundira indirimbo z'abanyamahanga ndetse tukirirwa arizo twikinira tubyita nk'ubusirimu. Nyamara ku rundi ruhande iyo urebye n'ubugwari bukabije, mu gihugu cy'u Rwanda dufite abahanzi beza bashobora kuba bahagararira igihugu cy'u Rwanda ndetse kandi nabo barabiharanira. Nk'iyo urebye mu ndirimbo z'inyarwanda ziheruka gusohoka harimo indirimbo bita Abu Dhabi ya Bruce Melody ndetse na Attention ya Platini, ubona ko ari indirimbo zabatwaye amafaranga menshi ku rwego rwo hejuru, cyane cyane nk'iyo urebye nk'indirimbo Attention amashusho y'indirimbo yafatiwe Dubai ndetse kandi iyo urebye indirimbo ubona uyu musore ashoye amafaranga menshi cyane. Ndetse kandi niyo urebye indirimbo Abu Dhabi ni indirimbo amashusho yayo yafatiwe mu gihugu cya Tanzania, ndetse kandi amashusho y'indirimbo akaba yarakozwe na producer Kenny usanzwe ukora amashusho y'indirimbo za Diamond Platinums. Naho amajwi yo y'indirimbo yo ni ibindi bindi, kuko kugira ngo ibe full audio nayo yakozwe mu buryo buhenze cyane, kuko usanga yarakoreye mastering n'umu producer wo hanze y'igihugu ndetse n'abandi bagiye babekingamo nka Mutima, ugasanga abo bose ari abo hanze y'u Rwanda kandi abo bose akaba nta n'umwe wakoze igikorwa cy'ubuntu. Sabo gusa kandi n'umuhanzi Davis D aherutse gutangaza ko agiye gusohora indirimbo ye nshya yitwa Bo, ndetse nisegura ku bandi bahanzi batera ubwoba ku bwa karite y'igihangano agiye gusohora. Iyo utekereje neza kuri ibi ukabona amafaranga abahanzi nyarwanda bari gusohora muri ibi bihangano byabo, bikwereka ko abahanzi nyarwanda kuri ubu basobanutse kandi bamenye uburyo bwiza bwo gucuruzamo umuziki wabo, kuko ibyo ari byo byose ayo mafaranga bakoresha muri izi proje batinjiza ntabwo bagumya gukora gutya, ahubwo byatuma bacika intege. Bityo rero ugendeye kuri ibi biguha ikimenyetso cyiza ko nyuma y'imyaka ibiri muzika nyarwanda hari ahantu hakomeye izaba imaze kugera. Ushobora kwibaza ute se indirimbo zakunzwe cyane kurusha izindi hano mu gihugu cy'u Rwanda mu mwaka wa 2020 n'izihe? Hano mu Rwanda iyo tugiye kuvuga indirimbo zakunzwe muri 2020 wavuga nk'indirimbo bita Igare ya Mico The Best n'iza Mr Kagame ndetse na Bruce Melody, Samoya ya Bruce Melody, Micro ya Davis D ndetse n'izindi nyinshi tuzabarondorera mu kiganiro cy'ubutaha. Iyo uvuze ku bahanzi bakoze cyane muri uyu mwaka wa 2020, mu mutwe w'umunyarwanda ukurikirana showbiz nyarwanda cyane, muri we haza umuhanzi Bruce Melody, Davis D, Platini, Clarisse Karasira ndetse n'abandi. Abenshi mu banyarwanda kandi bemeza ko umuhanzi Bruce Melody kuri ubu ari umuhanzi uri ku mwanya wa mbere w'abakunzwe cyane kurusha abandi. Itayiwacu Bruce ni umuhanzi watangiye muzika bigoranye kuri we, dore ko nk'uko bisanzwe mu nzira z'ufite aho agomba kugera haboneka abacantege benshi. Umuhanzi Bruce Melody kuri we byari ku rwego rwo hejuru, dore ko ngo abantu benshi bagendaga bamuca intege ariko akanga agahatana, dore ko hari n'utaratinye kumubwira ko ari mubi. Uyu muhanzi kuri ubu ukunzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda aherutse gusohora indirimbo yakunzwe cyane yitwa Abu Dhabi, indirimbo yabashije kuba yagira views zigera ku 550,000 mu gihe cy'icyumweru kimwe gusa, ibintu bidasanzwe hano mu gihugu cy'u Rwanda. Bruce Melody kandi aheruka gutangaza
atangaza ko ubwo yarageye muri shooting y'indirimbo ye Abu Dhabi atari cyo cyari kimujyanye gusa, ahubwo yarageye no gushaka ikibanza muri Tanzania, maze birangira bamuhakaniye ko atagura ikibanza muri Tanzania atari umwenegihugu. Uyu muhanzi Bruce Melody ukunzwe cyane kandi nyuma y'ibi byose akaba yaraduciriye amarenga ko afite indirimbo yakoranye na Diamond Platnumz ariko itarakorerwa amashusho. Dore ko ubwabazwaga icyo kibazo yagize ati: "Nge ndumva iki kintu naba ndetse kugitangaza, kuko si byiza ko dutangariza abafana bacu ibintu bitararangira fresh." Dore ko ari n'umuhanzi mugenzi wakorewe amarorerwa na Diamond Platnumz atatangaje amazina ye, ariko avuga ko uwo muhanzi ari uwo muri Super Level. Gusa umuhanzi mu Rwanda tuzi wakoranye indirimbo na Diamond Platnumz ni umwe wenyine ari we Mico The Best, inshuti magara ya Bruce Melody, kandi nawe muri icyo gihe yari ari muri Super Level ubwo bakoranaga indirimbo, maze bagakorana audio gusa bikaza kurangira video batayikoze, bityo bikaba byatumye Bruce Melody aba yaretse kugira icyo atangariza abafana. This is Stream Jesus Entertainment. Kure subscribe dukomeze tujyanane 5 kuri 5. Mwibutsa ko nandi wakora makuru meza kandi yizewe atari kuri YouTube channel yacu Stream Jesus Entertainment. Kure subscribe dukomeze tujyanane 5 kuri 5.